Mukunzi wanjye, rukundo rwanjye, reka nkurate, urabikwiye. Urankunda nkanezerwa. Umutima wawe uzira icyasha niwo ntuzamo ngatimaza, ngashira impumu, ngahimbarwa, ngatuza rwose. Uri rukundo nkaba mukundwa, umusore mwiza wuje uburanga n'igikundiro. Ese rukundo, nkwibarize, ni iki wahaye yaguhanze gituma ntashobora gutuza ngo utekereze? Umpa gutuza ngatekana, umpa ibyishimo bisaba umutima wanjye. Nzakurata iteka, ubereye mukundwa. Shema rimara ishavu, shami rishibuka ku rukundo, shimwa uruwo gushimwa, cyomoro cy'umutima wanjye. Mpano nahawe n'iyaduhanze, urankunda nkanezerwa, gikundiro cyanjye, ndagushimira, warakoze rwose. Mutima wawe uzira amakemwa, mfura mu basore, rukundo rubereye kwizerwa, nzakuboha muri byose, uri uw'agaciro mu buzima bwanjye. Musore w'umusare mu bwato bw'urukundo, ubuhanga waremanwe na Rurema utuma uyobora ubu bwato neza, sinzabutesha agaciro. Ndabona inyanja y'ubuzima tuyigeze hagati, ariko nkagira impungenge ko haza inkubi y'umuyaga ari wo bigeragezo. Nshuti yanjye, fata umusomyi ari wo kwizerana, hato utaducika tukaba tutarabona ku nkombe. Ibintu byaba bisa ibibisi, nkundira duteze. Mukunzi, ntuzagira inyota nturiye iriba, ntuzagira inzara mfite indobani, ntuzagira imbeho mfite ibigufureba. Ntuzeyaba mpari nk'ihogoza, nta rungu undi nk'indirimbo, nta mususu undi nk'agasusuruko, nta matagende nk'isirabo iteze nk'inyambo ku mpinga y'umusozi. Ni wowe umpa inganzo, udahari nta bwamamare, kuko ari wowe namamaza. The brand ambassador wawe, my dear. Ko ndeba utuje ntacyo umbwira, ugahugira kundeba gusa, rata nabyo biramaze, binyereka ko wishimye nanjye nkishima. Rekeraho kundeba udahumbye, nawe uri gutuma ngira isoni, bikanyibutsa umunsi duhura wandebaga buri kanya, ugatuma nguhunga ntaramenya ko uwo mpunga ari wowe koko. Yo, dore disi uhise wibika umutwe mu maguru. Nkibuka ukimara kunsaba ko dukundana, wahise wiruhutsa ureba hasi utegereje icyo ngusubiza, nanjye nti ndagukunda. Byari ibyishimo bikomeye, ariko kandi yari amahirwe kubona umukunzi nkawe najyaga nifuza mu buzima. None ubwo ngufite, ahwi, reka nsubike, tuzasubukura. Uwavuga ibyiza byawe rukundo yamara igihe n'ibihe. Ariko Mana, ko nde wisigira irungu kandi nguhoza ku mutima? Ndabizi, nkugumye iruhande akazi kaba ko kurebana akana ko mu jisho. Reka ndebe icyo ngutegurira, ahati inzara itabona aho imenera. Kwiteza imbere biturange, kuko aho tugana ari imbere heza. Wowe undinda imyaka, ukantera umwete, thank you, my love.